Nkeneye imodoka esheshatu za Prado n'indi imwe ya Hummer. Ziraboneka gute? Kandi zikeneye mu minsi itarenze 2. Kiba gifite ubwenge. Ngubu ntabwo turi kumwe ngewe. Jya ureka ubugore we, niba dupanze gahunda, reka tuyikore nk'uko Ndi kumwe twayipanze. nawe, nuko nasanze wicaye aha ngaha nanjye Ntari bose. ndicara. Twavuye ibyuya batureba, dutigita bakiryamye, iyi mihanda iradukanda, turikosha kiminanda, none baravuga ngo nkwe, singira uwo numva ngo nkwe. Tujye tubana no gutesha abantu b'ababosi umutwe. Ntabwo twabimbwa ngo tubure gutesha n'ababosi. Reka, ntibibaho mana, ubu ukuri kw'Imana pe. Ati reba, birakize, bibayeho neza, biraryoshye. Biraryoshye, birara heza, reka. Ndare Sinakubwira. Ngange mu mihanda ndara, reka reka sha, natwe tujye tubitesha mu mitwe, ni ukubitesha mu mutwe, ni ukuri byose. Iki nicyo. Twicara hano sha, tubiteshe mu mutwe. Waba imbwa ukaba no kugutesha abakire mu mutwe, babeho nabi nabo nta mahoro bafite. Reka nze nkwereke. Burya aya matushe yanjye iri, nze ndebe sha. Ngimo hano. Nimbe nimero, noneho ubundi mbateshe mu mutwe. Bo, ese ubu duhimbiye mwana? Reka nze nzikubwira. Reka tuzihimbe sha, ni 0. Andika 072. 072, oh. 45. 45, oh. 81. 81. 54. 54, buriya yazuzera. Haraba habura umubare umwe gusa. 54. 53, aho ushyiraho 53. 53, 1, 4. 4. Bo, noneho rero isuzi ziragera, ari tugiye kumuhamagara tumuteshe mu mutwe, ubundi mpite mubeshya ibintu nyine numve ko nanjye ndi umubosi. Hano zishobora gucamo bikaza kukugora. Reka nze mba cyangwa reka mbanze nzibipe. Zibipi. Uziko ziciyemo? Ziciyemo kanya wabona guhamagara. Reka nkubwire. Naguhamagara. Reka nkubwire, sibyo? Nidusanga ari umukire turamubeshya, ndatamubeshya bosi. Rero nkeneye imodoka esheshatu za Prado n'indi imwe ya Hummer. Mbikoze gutyo aze kunsura tuganire, mubwire ahita ndamubeshya. Nakubwira ngo uzishyure, urabigenza ute? Ntabwo nzishyuye, se ubona ndi umwana? Umutwe wanjye njyewe bakamo, ubona mvuze ubwenge bwo kumusiga? Reka nze mubwire, simbura icyo musubiza, sindi uwo mwana ashaka. Kanongenzi ko mbona yatinze kumpamagarara, ngomba kumutesha umutwe bana, akaza azi ko ari amafaranga ashyushye. Abakire nabo barizera, wabona aje. Umukire ahantu hari amafaranga se ko wahamutsinda shaho? Arabyumva vuba. Pe, neza neza, buriya se ubu nanjye ubona umukire nkanjye nabona amafaranga agura Prado esheshatu? Uwo niwe wahamagaye se? Arahamagaye. Yes, allo, umeze gute boss? Ni sawa. Uravugana na Bakame. None se wowe turavugana nande? Kanuma. Yego boss. None se boss, ko nari nkeneye ko twiganira nyine nkagira ikintu ngusaba, urumva ufite umwanya uhagije ku buryo twahuza ra? Noneho rero ikibazo mfite, nkeneye imodoka esheshatu za Prado n'indi imwe ya Hummer. Ziraboneka gute? Kandi zikeneye mu minsi itarenze 2. Amafaranga se ujyana icyo kibazo? Amafaranga ni nk'inda ku mutindi. Myaka se buriya ni ngombwa? Njye mfite imyaka 13 yonyine. Mbese ibyo ngibyo birakureba wowe? Kora ibyo nkubwiye. Cyambere ni uko wari amafaranga, hari ikindi? Nta kibazo, wibikore. Yego. We sanga ku muhanda we ngwino muri iyo nzira iva mu rugo iwawe, urasanga nicaye ahantu ku muhanda, ntarebe tubiganire, nta kibazo. Sawa, nyaruka nyaruka, njye mba nkora ibintu bibanguka, ntagutinzamo. Sawa sawa. Urumva araje, wiha ikintu uri bumubwire. Kumubeshya sha, ubona se ndi umwana? Naza rero. Azasuzugure noneho turebe. Byakora gute? Ntabwo twapanze uwo mugambi twese. Kandi Ajya ureka ashobora kubirya. kureba muri telefone iwe agakora location akabona ahantu. Ibyo si byo, wowe tegereza aze umwana. Ntaza Reka rero. azansuzugure noneho turebe. Ngenda kwihakana. Byakora gute? Ntabwo twapanze uwo mugambi twese. Kandi Ajya ureka ashobora kubirya. kureba muri telefone iwe agakora location akabona ahantu. Ibyo si byo, bivuze iki? Wowe tegereza aze, ntabwo ndi umwana kubeshya. Meze gute? Meze gute se, boss? Komera. Ni mwebwe se? Kutangaye se, urabona atari twe gute? Niwe wari guhamagara cyangwa n'undi muntu? Ese urabona atari njyewe? Wasanga atari wowe. Cishamo nimero wumve ko atari njye, ni njyewe rwose. Ntabwo ari we rwose, ntabwo nahita ko mbyemera ko ari we. Bibaho se? Icyo nicyo kibazo ufite se kwinshi? Mwese ngo Ahubwo bimeze se gute? ikibazo nyine muhamagara, sibyo? Wowe rwose. Icara hano tubiganireho neza, wumve ubwire ikibazo. Uko burya usuzugura njye nicara aho hantu? Eh, nawe se bose ese ubona nahicara uko ni niya? Burya ubutubuzi buba ubu se, wowe ufite iki rwose? Nawe muri kumwe? Turi kumwe n'uyu nguyu. Cyane, ubundi tuba dufite ubwenge. Uyu nguyu ntabwo turi kumwe njyewe. Jya ureka ubugore we, niba dupanze gahunda reka tuyikore nk'uko Ndi kumwe twayipanze. nawe nuko nasanze wicaye aha ngaha nanjye Ntari bose ndicara. we, mbwira icyo naguhamagariye si ukizi se? Wowe ndabona uteye impuhwe, akira. Wowe ndabona uteye impuhwe. Yewe, aya mazi si ugira ngo Soma kwiya, akira, fata n'aka ngaka, ndabona uteye impuhwe, ndabona ufite n'ikibazo Asha gikomeye. utansuzugura, ubona undusha amafaranga. Akira. Oya, winsuzugura mwana. Wenda wowe mba mbona ufite ibibazo, reka njye ntabwo nzamvugana n'imbwa nkawe. Mbese bose kugiye tutavuganye bimeze gute? Njye ntacyo navugana n'imbwa nkawe wangu uzaba. Shaka ko kukiza agahera ku kanyoro, ubwo urabona twebwe ntacyo twakumarira wadufasha. Uzongera no kumenya. Bwiraga. Yenda sha, ntacyo urandemeza, apfa kunywa aka kazi. Urampaho nubwo. N'ibikoni wase twafatanye ko wanyihakanye. Ese twari Tugenda agabanya amayeri sha, tugenda ahubwo mbonye ntuye ahayo kunywa gusa iyo nateka umutwe akamba nkabo cyangwa tugenda.